Karambanze nkubwire. Scovia Mutesi, uko Scovia nta bibazo kugeza ubu dufitanye. Naramuhamagaye turivuganira. Arambwiraga pastor twese twese kuri iyi mihanda. Wabyumvise neza? Aravuga ariko bya bindi ntuzongera kubivuga mushumba. Ubwo urumva niba aranyigishije nabi nafashe nabi. Niba aranyigishije neza ubwo niwe ufite ikibazo mu mutwe, wewe wigisha abanyeshuri nabi. Uzamubwire ko ari ufite afite ikibazo mu mutwe hari burabura. Araburabura mu mutwe. Iyo umuntu avuze iby'abantu bako iyo umuntu avuze iby'abadakomeye abadakomeye mu mutwe afite rero apotre Gitwaza niwe Imana yahamagariye muri zone 10 igihe cyane kigera abasimbura bazaboneka nkuko Imana yahamagaye Mose hanyuma Mose ageraho Imana iza kumuhamagara hanyuma haboneka Yosuwa bivuze iki rero Yosuwa yaje mu kimbo cya Mose rero Mose akiriho kirazira gusimbura Mose nta usimbura Mose akiriho ntabwo bari yabagabo bahagurukijwe n'urwango bifite mu mitima yabo bavuga bati Gitwaza izina rye riramamaye reka turyanduze yambaye ishati y'umweru reka tuyisige ibyondo ariko kandi nta kuri bafite umugabo yogosha umusatsi undi kugira ngo azamwogosha undi none si ugiye muri salon ntiwogoshwa n'abagabo umwana agakina na kazi kae we ayo mazimwe yawe yacyane hiki wakiho ngo umugani ngo ntagubaho uwo mugani rero umugani ugana kariho buri muntu wese uburambutse ugeze Nyamasheke cyangwa aho bita ku nkombo ushobora gusanga ururimi bavuga si mu Rwanda ushobora gusanga ururimi bavuga bakugurishije burundu uzamubwire ko ari ufite afite ikibazo mu mutwe hari burabura araburabura mu mutwe Pastor, iri jambo uvuze ko rikomeye. None se ko uwo mugore nta namuzi jyewe. Iyo umuntu avuze iby'abantu bako, iyo umuntu avuze iby'abadakomeye, abadakomeye mu mutwe. Afite iyerekwa rikomeye cyane. Nagize iyerekwa. Nabonye abantu benshi bari mu bizamini bakorera amaperime bakorera iki, bose baratsindwa. Ariko kwize baratsindwa urumva ngiye none ngiye ubu rero mu isi y'umwuka ngiye kubereka none ariko kwize ugira perime wakurangira saa ujya kuyikura kajya kuyikura mwarimu witwa Kerema uramuzi w'inyamirambo mwarimu Kerema ahubwo ngiye wita usaba na nimero ye mitenye guhereza arazitanga cyangwa arakwigira abanza wumve provisoire ni hagati y'iminsi ine n'iminsi irindwi provisoire usigaye wamamaza banza wumve se nyine aho nanjye tuzanajyana yo kwanza nge nzakwitwara mu gushyikirize mu biganza provisoire ni iminsi ine n'iminsi irindwi perime ni iminsi cumi n'itanu yitwa mwarimu Kerema ntajya asibiza wabyumvise ntajya asibiza rero mwarimu Kerema akora munsi ya stade I Nyamirambo aho ngaho rero sasa uwo niwe mwarimu wenyine rukumbi uzi kwigisha kandi ku buryo udashobora kujya mu kizamini cya polisi ngo utsindwe na gatoya ubwo rero kwa mwarimu Kerema ni Nyamirambo nagize ngo ni ahantu byibuze uzajya na kagatura ngahita nkajyana oya nturese we wajya gutora nturese wajya gusarura ibyo utahinze urabyumva ntushobora gusarura aho utahinze ntushobora kugira buri kintu cyose kigira igihe cyacyo rero aba diaspora bose abanyarwanda tubabwire bajye kwa mwarimu Kerema I Nyamirambo nguhe nimero reka tubahe nimero tubahe nimero ushobora guhamagara mwarimu Kerema utajya usibiza amafaranga yariye wenyine oya amafaranga ahubwo ngiye kuyarya ninjya rya kandi ngomba kukwa nawe ngomba kuguhaho kubera ko uremewe urugero TV ruremewe hanyuma mwarimu Kerema ni 07/78/3/22 07/78/4/22 ni Nyamirambo Musta Stade ku muhanda werekera Nyabugogo uvuye stade werekeza Nyabugogo ni mwarimu udasibiza uri mu diaspora ugeze mu Rwanda ukeneye perime nyarwanda babandi bose bafite perime mpuzamahanga za zindi zitemewe mu Rwanda zimwe na zimwe bose niberekeze kwa mwarimu Kerema udasibiza na gato yego wasobanukiwe wahumvise se byibuze aha ari ha ikintu nari nkubwiye ntabwo wakinsubije nakubwiye ngo ye wabanje kumva aho uzakura perimi cyane urahumvise neza aba diaspora mwese abanyarwanda mwerekeze kwa mwarimu Kerema I Nyamirambo niwe mwarimu udasibiza mu buzima bwawe bwose Imana ibahe umugisha rero ikibazo nari ngukubajije ntabwo wakinsubije yego nakubwiye ngo hari umuntu ubuzima butameze neza ukeneye amagambo y'ihumure muri aka kanya amagambo y'ihumure uyu munsi wa none bibiliya iravuga ngo ab'iki gihe bakeneye ijambo ry'imana wabyumvise neza ab'iki gihe bakeneye ijambo ry'imana ni ryari umuntu akenera ijambo ry'imana rero nk'uko umuntu akenera kurya
nkuko umwana akenera konka amashereka y'umubyeyi we nkuko umuntu akenera kujya mu bucuruzi runaka akuva ko hari ikintu akeneye mu buryo mu cyangwa se ubundi bene abo ngabo rero sasa bibire iravuga ngo iki Yesu yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe mwese nimuze munsange ndabaruhura mwemere kuba bigishwa banje munyigireho kuko umutwaro wanje utaru umutwaro wa Yesu nturuhije ningate ntabwo inanize icyo kintu cyumvise neza kwizera bishatse kuvuga iki rero uyu munsi none turiwe turavugana hari abantu baruki nkizo perime navugaga iyo perime navugaga hari umuntu wakoreye perime igihe kirekire cyane akavuga ngo mana ezo cyari wamuzi ezo cyari cyane kuramubona ezo cyari wakiranuka kuri perime igihe kirekire cyane atayibona ejo wundi yagendesha amaguru arerwa n'ubutega imodoka arerwa n'ubutega moto ngo atahe mu rugo kimisagara araba tubundi mu gahinda nibone gendesha amaguru kubera ko maze gukora kangahe kose ntsindwa perime oya tumwe ohereje kwa mwarimu kerime nyamirambo agende yige abone yo perime bivuze iki rero ndashaka kugira ngo ntangarize buri muntu wese ufite ibibazo bitandukanye Yesu Kristo niwe karuhani w'igisubizo hari hejuru y'imbaraga z'ibikurwanya hari imbaraga z'Imana hejuru y'ibyakunani hari imbaraga z'Imana uyu munsi wa none hari umusore washatse umukobwa amushaka anezerewe yumva ko agiye kubaka urugo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi anezerewe ariko uyu munsi wa none byamaze kuba ikindi kibazo hari umudamu umukobwa yashatse ameze neza ariko ati nanjye ngiye gushaka numva uko bigenda ageze mu rugo agiye gushaka yumva uko bigenda agiye gushaka amenye yumva uko urugo rumeze wabyumvise neza yaragiye kumva uko urugo rumera ntabwo yaragiye gushaka banza wumve se ati nanjye ubuzima bwa silivateri ndaburambiwe kwitwa umukobwa iryo zina ndarirambiwe kwitwa umusore ndarirambiwe ngiye gushaka urugo nanjye mererwe neza yumva uko Yesu agira neza yumva uko Yesu agira neza yumva uko Yesu agira neza ni ryari rero Yesu agira neza wabyumvise neza ni ryari Yesu agira neza ni igihe uri mu kibazo runaka Yesu akagukura muri icyo kibazo wabyumvise neza igihe uri muri icyo kibazo Yesu akagukura muri cya kibazo umuntu ujya gushaka kugira ngo yumve uko urugo rumera abagiye gushaka agenda gushaka forever forever ubuzima bwose oyo nyine ngo baje ndakubajije ari umuntu hari abashaka hari ubundi hari uburyo butatu butatu cyangwa kubiri hari ujya gushaka akeneye gushaka by'ukuri hari n'ujya gushaka akeneye kujya ngo bivuke urwo rumera yakumva bitameze neza agahita bivamo wabyumvise bene abo ngabo rero bene abo nibo basigaye bagwiriye mu gihe gisa nk'iki kwizera ramufi oya kwizera nta mugore afite kwizera nta mugore kuko yanyumvishije amajwi y'ibanga nta mugore afite so urumva rero wabyumvise neza uyu munsi wa none umuntu akora ikintu anezerewe ariko hirya yaho akazahuramo n'ingaruka zitari nziza kubera mbwira nk'uwo muntu ugiye gushaka agiye kumva ko urugo rumwe ntubazi se ko bagwiriye abagamije nyine abagamije hari abagamije ubutunzi ariko n'umugore wawe wa mbere ngo ashobora kuba ariko yari amese oya uwo tumwihorere tumwihorere uwo tumwihorere n'umugore w'abandi tumwihorere kandi umugabo witwa Sam ari hafi yaramuzi ibyo tubyihorere bivuze iki rero wabyumvise abantu bararushye kandi bararemerewe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi rero icyo twababwira Yesu niwe karuhura ushobora kurara ukanuye wabuze ibitotsi utarwaye malariya nta ndwara runaka urwaye kubera iki ibibazo byugarije ubwonko bwawe umutwe wawe ariko bibiri bivuze iki Yesu aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe mwese nimuze musange ariko se reka mbwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ariko turi kuganira urabyumva nanjye muri cya gihe sinari merewe neza urabyumva neza nakubwiye ngo uyu munsi wa none hari abantu baruhijwe n'ibintu byinshi wabyumvise abantu baruhijwe na byinshi hari abaruhijwe n'urushako hari umusore uvuga ati genda uruhijwe no kubona perime nk'uko nababwiraga kwa mwarimu kereme Nyamirambo ko bajyayo hari uruhijwe na minivare y'abana hari uruhijwe n'ubuzima bwo kurya hari uruhijwe n'ibintu ni byinshi ibiruhije abantu ni byinshi hari uruhijwe no kuba yarize diplome yiwe ikaba itabona akazi abantu baruhijwe n'ibintu byinshi icyo kintu cyumvise nawe urarushye ntore se urasa neza uri umusore mwiza nawe reba umusore ungana nkawe utagira perimi kwanza nawe igihe kitaragera cyane igihe kitaragera
will pray. Wundi umuntu agenda step by. Yongeye kuzagusabira ahantu nawe ugiye kwiga kwa mwari bukereme. Ako mwari bukereme ashobora kwera guhaye menshi. Mwari bukereme rero reka rumbaze nkubwire. Nange nange ubu nange tuvugana natwaye umwana wanje ariga amererwa neza yize iminsi ine provisoire. Ako nawe uzajyeyo. Oya giye ntabwo najyeje siko nyifite. Urumva abo giye nyobora abantu none se giye kugira ngo siho nayikuye eh cyane inyarwanda inyarwanda uremewe rero ukuri ukuri ni ukuri oya uzajya uzajyayo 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 cyangwa eh ndiye modoka ndayizaga ku rugendo rushimishije urayiza ariko wavuze ko nta perimi ufite kandi uparitse imodoka mu rugo ntugira perimi nawe rero ugeze kwa kerema bizahita bihuriramo kuri social media hari akavideo kawe kari gucicikana kuko kavuga ati Scovia Scovia ndakwiyamye nta inama zawe nkeneye yego ujya kuzugira umugabo wawe kari akavideo abantu bari kukabona bari gukubwira gute reka mbaze nkubwire Scovia Mutesi mama w'u Rwagasabo abantu nibaje kuri mama w'u Rwagasabo barebe kandi bakore subscribe kuko Scovia nta bibazo kugeza ubu dufitanye naramuhamagaye turivuganira arambwiraga pastor twese kuri iyi mihanda wabyumvise neza aravuga ariko bya bindi ntuzongera kubivuga mushumba oya kandi umugabo yogoshi ibyo rakazi kawe yumva iyo umuntu yavuze rero ikintu kagisubiramo uba wagiye ubugihamije nawe ako ntago yari mbivuze nyine subiramo twumve uko waravuze ngo ibyo ni ibyawe uravubi bose rije wubivuze ni wowe ubivuze nje mbivuze oya waravuze ngo umugabo yogoshi banza wumve rero yogoshi umusatsundi kugira ngo nazabumve umugabo yogoshi umusatsundi kugira ngo azamwogoshe undi none si ugiye muri salon ntiwogoshwa n'abagabo umwana ntagakina nakazi kayo ayo mazimwe yawe yacyane hiki wakiho ngo umugani ngo ntagubaho uwo mugani rero umugani ugana kariho buri muntu wese uburambutse ugeze Nyamasheke cyangwa aho bita ku nkombo ushobora gusanga ururimi bavuga si mu Rwanda ushobora gusanga ururimi bavuga bakugurishije burundu icyo bita ngo ni igishi urakizi amashura yazi mwaregerere aha hanyuma ikindi ni igiki mwaregerere mwaregerere nyine bari kukumva hanyuma bari kunyumva so urumva rero wagera kirehe uwi kirehe ashobora kutumva ibyo w'intu zo kunkomba vuze wabyumvise uwo kunkomba yagera mu Burera uwo kunkomba ntiyumva icyo mu Burera mbese wabyumvise neza buri gace kagira umuco wako wabyumvise neza ariko kandi twese turi abanyarwanda baratinye Scovia koko oya Scovia aremewe koko ashobora kuba kurusha izina hahindusha gute no gukomera akomeye kundusha gute se gute se usurumva utaramuganduki none se bibiri yavuga rero baza wumve abajyanama niyo mpamvu babaho urabyumva ubugeze muri presidansi harimo abajyanama bajya kwa perezida wa repubulika mu by'ubukungu mu by'umutekano mu by'ubuhinzi n'ubworozi urabyumva mu by'uburezi wabyumvise mu buryo mwe cyangwa se ubundi rero abajyanama bahozeho kuva kera ahubwo umuntu utumva umujyanama ngo amutega amatwi umuntu aba afite ikibazo uwo muntu utumva uri umujyanama nta aba afite ikibazo Nose burawe nta bajyana mu rufite wa. Uri nta bajyana. Nese ko ari wowe nari mfite nawe ukaba warateraga kamera ushaka views. Kutambwiye ati pastor ibi bintu ntabwo ari byo. Ati kutavuze ati pastor ibi bintu yavuze ongera usubire mu rindi jambo rivuga ngo nta wibeshye. Warabimbwiye cyane ntabyo. Ahubwo wowe washakaga views wahize ni wowe muntu wa mbere wabanje kubya prodinga. Ntabwo yaje wabanje kubya prodinga. Ni wowe warabanje uravuga ati maze muzane kamera yanjye hano mu iteri. Ikaze TV maze hagere ikaze irenze ariko byabyana byitwa ngo ni buri kantu nabonye bavuga ngo ikaze TV irihe ikaze TV irihe ndavuga ruko ikaze TV yageze urumva none rero buri kintu cyose kigira ijambo rikomeye ryanejeje umutima wawe umutima wawe yitwa presi urumva bishatse kuvuki rero akanwa k'umukiranutsi cyangwa akanwa k'umunyabwenge niho usanga
Salomo yaranditse ngo uwumve ariko utinde gusubiza. Uwumve ariko utinde gusubiza. Iyo umuntu yumvise agatinda gusubiza ni ibintu byiza cyane. Kuko usubiza ikintu watekerejeho. Ariko noneho ikintu uhukiyeho n'umujinya. Icyo kintu ushobora gusanga cyaru atari ukuri cyangwa se mu kimwe biba ari ukuri. Nuvuga ngo ikintu usubije uhutiyeho akenshi usanga gifite ikibazo. Yego. Ariko n'undi we Rwema yagukuye kuri imihanda. Rwema rero ahubwo ni ahubwo buriya wayi abayikuraho ni hehe wabonye president atagira abajyanama ni hehe wabonye president atagira inama ngo eteranye ateranye inama Rwema nta duhamagara ngatwiyaboneshe uyu munsi wa none super manager araza aramukura super manager ni mu butumwa bw'akazi ariko ako uretse yango kuri Rwema wibuke ko wavuze ngo nyuma y'iminsi miki ira moto karayigurisha azatega moto ako kandi mwiro miso yateze moto Oya nagara tega moto ya modoka aracyagenda mona no kandi ntuzi se ko twasabanye imbabazi yarambwe ati ntabwo nta ati yaravuze ati ntabwo uri ingunzu ndavuga nti noneho nange rero nakubabari yakugize ingunzu nawe uwo mugira imbeba n'umuserebanye ndakubwiza ukuri ariko urumva twahise dusabana imbabazi urumva show igira ibintu byinshi Yigina karamagamba akomeye. Urumva Rwema twasabanye imbabazi. Aravuga pastor ntabwo uri inguzo. None ubu ngo nagukimwemera nka president w'imihanda. Oya, ari niwe byagateganya. Byagateganya. Urasi ndiza musimbura wa. Super manager. Super manager hu. Super manager. Ato nawe. Go super manager. Urabona Mutabazi yari yavuze ko ari generali w'imihanda. Ubu rero kugeza umutabazi nawe sinzi uko byagenze. Kandi ubundi twagombaga kwimika mutabazi. None. Agasimbura Rwema. None. None harabura iki? Bya byose komantere ziratubwira. Hagati ya Rwema na mutabazi ninde twagira perezida w'imihanda. Nyine wa ariko akenshi usanga nahitamo. Wahitamo uba perezida w'imihanda ugendeye kuki? Rwema ikibazo nuko atabiri nuko atatwiyereka ariko ubundi ntacyo yaratwaye ushaka kwiyereka gute muwe kuko Rwema afite imodoka yujuje kuba perezida w'imihanda imodoka nituma umuntu aba perezida erewe cyane hari icyo bita ubushobozi iyo nta bushobozi buhari rero ibintu byose byapfuye nibyo mugenderaho kumva cyane ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 tujya kubona tubona apotre Gitwaza Paul docteur ajyanwemo n'abantu batandatu kandi abo bantu bari inshuti yego bya bintu mwabi byakiriye gute nk'abakozi b'imana apotre Gitwaza cyangwa iriya kesi ya apotre Gitwaza ni nayo makuru yafite amakuru ufite kuri iriya kesi ya bariya bagabo bareze apotre Gitwaza uko ari batandatu nibyo koko babaga mu itorori sorry yazamite nibyo koko babaga mu itorero rya zone tempo authentique yitwaga authentique ministries authentique world ministries hanyuma nyuma yaho muri 2016 baje gusohoka mu itorero rya zone tempo baragenda bajya bamaze kugenda bahise bafungura church ahantu bita niba ari kuri amani nuvuga ngo bafunguye itorero aho bita kuri amani bamaze gufungura itorero rero muri ako kanya urumva hari n'abantu basohotse muri zayo ni tempo icyo gihe basohotse apotre Gitwaza atanahari ngirango yari ari hanze noneho Gitwaza haziye rero icyo gihe nawe aje agarutse mu Rwanda nibwo yahise avuga ngo yahise yigisha inyigisho zikase kugira ngo aruhutse imitima y'abakristo kugira ngo yaravuze ati niba hari n'abandi bashaka kubakurikira mbahaye uburenganzira n'imugende bakurikire ba bandi bakurikire niba hari abantu bafite akayihayiho bafite umutima wo gukurikira urano kubera iki batandukanye baza nyine urumva bageze n'amafaranga n'ubutunzi urumva bo nuvuga ngo bavuga ko stati yabo yari ifite manda ariko kandi vision founder na apotre Gitwaza kuko apotre Gitwaza yasengeraga mu itorero ryitwa Assemblée de Dieu Inyamirambo kwa pasteri Rwabikinga wabyumvise noneho aza gusohoka muri Zion asohoka muri Assemblée de Dieu nibwo rero yahise atangiza itorero hano
hano kunuze hafi na rufa paraseje rumuhanda hari urabona ahantu wogereza hari kinamba muri kira kinuze kira gikorotire aho ni apotere gitwaza atangiye asengeshereza noneho birangiye rero ngirango na statini naho banayikoreye icyo gihe urumva kuko buriya bavuga iteka icicaro kigomba kuba kiri hehe aho icicaro aho statini riri aho niho hagombaga kuba niyo mpamvu batanze ikirego mu karere ka Gasabo wabyumvise neza hanyuma muri bo harimo uwitwa Bishop Vuningoma Dieudonné yego muri abo batandatu Bishop Vuningoma rero Dieudonné ni nawe animitse afatanyije na nyakwigendera muzehe Bishop Kamuzizi kwimika Apotre Rwandamura wa UCC yego icyo kintu cyumvise hanyuma ikindi Bishop Vuningoma ari no mu bantu yakoraga yigeze kubakora muri Rwanda Revenue ari umuyobozi ukomeye muri Rwanda Revenue noneho rero urumva yagiye asohora ubutunzi ashyira muri Zion Temple urumva rero bimwe batangiye kugenda babyumvise neza rero bimwe mu byo bapfa ni ubutunzi bapfa barapfa ubutunzi mu buhe buryo uburyo burumva umugabo witwa Rugamba Spirian yaririmbye ngo izonda iyo nda nini muyimba mayira muri abo bose ninde ninde wagaragaje inda nini ariko se umuntu udafite inda ninde se twese dufite nange inda ndayifite uravuze ngo inda nini muyime amayira nyine banza wumve urumva barashaka guhuguza Apotre Gitwaza ngo baramwiguza rero urumva icyo gihe cyopfa ni iki barapfa ubutunzi kandi ubutunzi ni ikise erega inda waruzi kinda ari itumi ntambara zibaho warubize neza waruze kinda ari itumye twicare kuri bikora hanga inda ariko se ni iki none se ni igiki dukora ubutumwa bwiza bw'Imana banza ariko turabiziza views hanyuma itumiza duhemba wabyumvise neza oya ni itaduhemba ariko arawa ibyo tero turimo turakora ryitwa gukira ariko shaba bakute ni kazi hanyuma rero wabyumvise neza hanyuma Bishop Vuningoma nibwo yaje gusohokana nabo bandi batanu barangije bashinga cace yabo bwite barasohoka none se kwize ubu ni gute umugore yashaka umugabo agasezerana hanyuma agahengera umugabo adahari akajya gushaka undi mugabo asize agasohora abana mu rugo abana bamwe bagasigara mu rugo abandi akabajyana ku wundi mugabo yagenda akambarayo imyaka ibiri yakongera akagaruka ngo ndagarutse mu rugo none ushatse kuvuga ko uwo ndengengoma Vuningoma yego Vuningoma yagiye gushinga indi church ku ruhande ijyanye nabo bandi asiga Zion Temple akumenye ko yarafitemo imigabane ariko nta migabane urumva bose bitwaga Zion Temple kandi wari umuryango utegamiye kuri leta kandi uvuze ko Vuningoma yashoyemo amafaranga siwe wenyine na Apotre Gitwaza nawe yarashoye n'abakristo bose barashoye wabyumvise abakristo bazayo ni barashoye hajye babishatse kuvuga iki rero uyu munsi wa none ntabwo umuntu yaba afiri muri stati runaka ngo narangiza ngave muri ya stati ajye gukora indi stati akora irindi zina rihabanye na rya rindi yararimo kandi atabanje kubwira bagenzi be kuko hari ni article ivuga ngo uwe ugomba gushinga umuryango agomba kubaza gusezera muwo yararimo wabyumvise neza rero abo nabo barasezeye urafite nyine banza wumve umunsi bajya gushinga umuryango wivuga butumwa basezezayo ni tempo niyo munsi rero bari bamaze gusezera Apotre Gitwaza ibyo kirako babyumvikana batanabyumvikana mu bwabo kuba bafata stati bakajya kwa ingoma nabo bagenzi yitwa Vuningoma yego wo Vuningoma n'abagenzi n'abagenzi baragiye gushinga irindi torero ku ruhande kugira ngo none se urumva bari mukuri John nta kuri bari bagira business byi ntabwo none se ari business murimo wiba akwa kintu none se izo nsengero muzubaka kujya bitagenda bite kujya bigenda bite kubwiriza ubutumwa bwiza bwa bw'Imana ya amafaranga batura bikagenda bite ya amafaranga batura ayo ni yagenda yubaka izindi nyubako z'insengero amashuri urabona zone temp ifite ivuriro ifite ivuriro ifite amashuri ifite yagiye gura ibibanza hirya no hino urabona zagiheka muri batsinda muri kiginya ahantu apote ahantu zone temp yaguze handi Apotre Gitwaza ajya kubona gukora ibiterane bya Afrika ahaguruka urabona mbere yajya gukora ibiterane hano umuntu uze muri yajya gukorera ibiterane bya Afrika ahaguruka muri eto kicukiro noneho rero sasa aho bamaze zone temp imaze kugurira aho bita igiheka
ibatsinda hariye mu murenge wa zakagugu murenge wa Kinyinya uyu munsi wa none Afrika haguruka ibera ibatsinda aho Zion Temple yaguze bivuze iki rero ntabwo bari yabagabo bahagurukijwe n'urwango bifite mu mitiba yabo bavuga bati Gitwaza izina rye riramamaye reka turyanduze yambaye ishati y'umweru reka tuyisige ibyondo ariko kandi nta kuri bafite kandi bari kurwanira imitungo yabo gute se kandi nyine cyaci bayiteranije abantu batandatu barimo bo ni yerekwa bagize n'umuhamagaro ako bashayemo amafaranga uyu munsi none se Gitwaza aramutse atakiriho zari tepo yasenyuka umwe muri abo ngabo yagomaga guhitaza akayobora rya tore ntabwo byakunda kwizera ntabwo byakunda impamvu bitakunda dore nguko urabona bo ikintu bari gupfa ubuyobozi barapfa ubuyobozi aha ngo Gitwaza ashobora kuba yaragiye irageze ku buyobozi akava akumva ubuyobozi buraryoshye ahinda akava ati ndabona akura reka ngo nkubwire imana iratorwa cyangwa imana iratora cyangwa iratorwa Imana yatoratangato Imana ntitorwa urabyumva ibi bintu byo kubanga manda urumva Gitwaza ari Imana wewe ntabwo banza wumve se Bibiliya yabwiye Imana yabwiye Mose iramuga ngo dore nkugize nk'Imana mu kimbo cyanjye wabyumvise Imana yahamagaye Mose iramuga ngo nkugize nk'Imana mu kimbo cyanjye kubera iki se bavuga ngo papa w'umwuka urumva nuvuga ngo abazayo uri tempo bose wo kwisi yose papa wabo wo mwuka na apotre Gitwaza kwisi yose oya aho zani tempo siri apotre masasu restoration ahiri hose kwisi nduvuga ngo papa wabo wo mu mwuka ni masasu apotre minyoni aho noble family iri hose na apotre minyoni ni mama wabo wo mu mwuka ni umubyeyi wabo mu mwuka wabyumvise neza bivuze iki rero nabandi ako ubundi hari kugira iyerekwa reba pastor oya reba pastor utayisire igihe yasezeraga ageze mu myaka 63 na hari mu giporoso abakristo bangirikari bararize bati papa wacu aragiye papa wacu turamubuze aravuga ati singiye burundu itoro ryanje ryo gusengeramo ni iringiri nzajya sengera ahangaha bivuze iki rero bivuze ngo umubyeyi wo mu mwuka iteka ayitwa umubyeyi wawe ntushobora kwiyambura umubyeyi wawe ahubwo bari abagabo hari amavuta aturuka kuri apotre Gitwaza buri azabazengurutse bazahora muri biriya uyu munsi wano ni wababaza ngo murarwanira iki murashaka iki muraharanira iki baraharanira uburenganzira bwabo bo barashaka kweguza apotre Gitwaza kandi ntabwo byashoboka nyine baramweguza barangiza nabo bayobore nyine bose buri muntu wese agire uburenganzira ku itorero wese abashe kuba yayobora urabyumva neza rero apotre Gitwaza niwe Imana yahamagariye muri Zion Temple igihe cye nikigera abasimbura bazaboneka nk'uko Imana yahamagaye Mose hanyuma Mose ageraho Imana iza kumuhamagara hanyuma haboneka Yosuwa bivuze iki rero Yosuwa yaje mu kimbo cya Mose rero Mose akiriho kirazira gusimbura Mose nta usimbura Mose akiriho urabyumva nta usimbura Mose akiriho reka ntabwo bishoboka Pastor nawe ndikumva ruhande uri kuvuga uruhe se ruhande reka ngiye mbonye ko ndumunya mwuka reka ngiye ndumunya mwuka bana bo barayira mugenda mukanzana bakavuga ngo ibi ni no baza wumve ntabwo ari kuvuga ntabwo mbugamiye kuri apotre Gitwaza Gitwaza cyambere simvugana nawe Gitwaza cyakabiri nta nicyayi kiwenzi wabyo nta fantayenzi sindicarana nawe nta giceri yampaye nta kimwe na kimwe none se ndabugabiraho gute wabyumvise genda vuga ukuri kwitwa ukuri ikinyoma kikaba ikinyoma igihe cyose abantu basangiye kampani cyangwa bagasangira koperative bagashyiramo aritiki rivuga ngo nta muntu n'umwe wemerewe gushinga umuryango umeze nk'uyu kereka amaze gusezera wabyumvise neza rero icyo gihe bo bakoze amakosa bajya gushinga undi muryango wivuga butumwa uhabanye n'izina rya Zion Temple rya Authentic World Ministries burasura bizi neza ko iyo close irimo mwaya masezerano byanga byakunda stati ni imwe ku isi byanga byakunda mu Rwanda stati ni imwe ako kantu kabamo reka bamaze nkubwira iyo umuntu yasezeye iyo umuntu yashinze ikintu gisa na cya kindi already aba yamaze gusezera aba yamaze kuvamo aba yavuye ubu rero bariya bagabo si kuri 24 bazasoma urubanza z'ukwa 11 uzaba witegereza unarebe neza nubona batsinze uzangaye do
ariko ngo bari gushaka no gufungisha apotre Gitwaza mu musenge ntabyo ntabyo bazageraho urabona bareze apotre Gitwaza barega na Dr. Yuste Kaitesi CEO wa RGB umuyobozi wa RGB kandi bicyo gihe baranditse beguza apotre Gitwaza bahakopi ministri w'intere bahakopi minaroke bahakopi inteko y'amategeko bahakopi polisi bahakopi ribu bahakopi RGB noneho mu nyuma baranagaruka barandika bandikira RGB bavuga ko beguje apotre Gitwaza RGB basubiza ngo nta tegeko Gitwaza yishe ico je nacyo vise neza uyu munsi none se bareze leta urarega leta niyo tanze ibyo byangombwa kandi leta yashingiye ku mategeko none se RGB ni leta ubwo se urumva baravaye barajyaye aho nta kintu mvuze pastor hari umugore uretse kuza kuri social media aravuga ngo umuntu bita pastor Claude nasubire muri primaire ajya kwiga ubwenge afite ntabwo bwemerera twariganye ariko twariganye nawe twariganye none se ko none se niwe wanyigishije niwe kwigishije ubwenge ibyo yanyigishije nibyo nafashe usumva ari ibyo none se bine yakwigishije nibyo wafashe ubwo urumva niba yaranyigishije nabi nafashe nabi niba yaranyigishije neza ubwo niba ufite ikibazo mu mutwe wewe wigisha abanyeshuri nabi yavuze ati hari aho yageze aravuga ngo abana bawe hariye bazakwihakana kubera amagambo uzi ukavugira hano kuri social media uzamubwire ngo ntabwo bazaza gusaba iwawe barya iwawe ntibazaza gusaba iwawe ntabwo bazaza gusaba iwawe uzamubwire ko ari gufite afite ikibazo mu mutwe hari burabura araburabura mu mutwe pasta iri jambo uvuze ko rikomeye none se ko uwo mugore ntanamuzi jyewe iyo umuntu avuze ibyo abantu iyo umuntu avuze ibyo abadakomeye aba adakomeye mu mutwe afite abura akantu mu mutwe n'agakomeye mu mutwe urumva urabona nk'uko twicaye kuri hoteli teke ariko hoteli teke ntabwo tuba twayivuze hoteli teke iri Kabeza ku muhanda ujya Kicukiro abantu bamenye hoteli teke ni ahantu hari ubusitani bwiza hari fresheri hari wifi ibintu byose oya hoteli teke iremewe hari n'abaseriveri beza abasore beza abakobwa bazi guseriva batanga serivisi nziza yego utinga abura buro mu mutwe uzamubwira ahangare umugabo we azakine ku mugabo we ntazakine kuri korode ibyo ntabwo mbizi ibyo ntabyo nzi pastor reka dusoreze hano oya dore icyo twavuga icyahoze imana itubabare aho tutagenze neza imana itubabare ariko kandi icyo navuga cyo ni kimwe muri aka kanya isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka hanyuma bibaza ku byanjye na Scovia ngo pasiteri Rutayisire yavuze gutya ngo uyu n'uyu yavuze gutya bareke bavuga bazajyaho bacecege umusore yavuze ngo wace waseme mwisho watacoka wabyumvise neza wace waseme mwisho watacoka ubisobanuye iki biravuga ngo bareke bavuge ku iherezo bazaceceka ubura bazibishije nyine oya imana niyicecekesha umuntu ufashe umuntu ufashe intoki ukubita ku munwa bati muzika ahubwo ndekura mwana nigendera Nyamirambo bo pastor reka dusoze udusengera naho twavuze ibidashimisha imana n'abantu ibidashimisha abantu kuko imana yo yitwa imana imana ntabwo umurimbyi umwe Petro yavuze ngo twakuvuye tukajya he mwami kari ufite amagambo meza y'ubugingo urabyumva neza twakuva tukajya he kuko ari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo bivuze iki rero amagambo y'ubugingo iteka ni ikintu ni kimwe mu bihumuriza umutima rero uyu munsi wa none afite iyerekwa rivuga ngo buri muntu wese ufite icyo yatakaje imana igiye kumusubiza gakondo y'icyo yatakaje buri muntu wese afite icyo yatakaje ufite icyo yatakaje wese imana igiye kumusubiza icyo yatakaje imana muri yobu 25 uwiteka yabwiye yobu aravuga ngo ubutunzi shitani yamize bunguri azaburuka kandi imana izabuhubuza mu nda ye ubutunzi bwacu shitani yamize bunguri azaburuka kandi imana izabuhubuza mu nda ye yoweri 25 aravuze ngo nzabashumbusha imyaka yanyu iyariwe n'inzige
kagungu n'inzukira nzabashumbusha wabyumvise neza imana izadushumbusha mu buryo mwe rero cyangwa ubundi ako pastor wongeye kubwiriza burankwemera cyane urakoze cyane ako hari abantu bavuga ngo pastor Claude yaritse ibintu by'amatiku akajya ikibazo rero ayo matiku rero niyo yo bareba wabyumvise no uze kuvuga ngo pastor Claude yabwirije neza nti bari bubirebe eh ariko nduvuga ngo pastor Claude yavuze ibi nibi barabirebe abantu ishusho bakuboneramo yakubera yego namajwi yibanga hanyuma rero bifuza kukubona ubwiriza akukubona uza mu matiku wowe rero reka tugire ngiye gutwara umwana wanjye kwa mwarimu Kereme Nyamirambo hanyuma mwarimu Kereme ngiye gutwara umunyeshuri kandi nimugezayo nawe urabimenya ndaguhamagara ningeze umunyeshuri kwa mwarimu Kereme urabimenya ndabona message Nyamirambo niyo mwarimu udasibiza ahubwo pre ngutwareyo ngutware kwa mwarimu Kereme Prince mwihore Prince sawa hanyuma imana y'amahoro iho umugisha buri muntu wese abadukurikiranye mu buryo mwe cyangwa se ubundi abifuriza amahoro apotere Gitwaza uwiteka abibuke kandi ntakabibagirwe uwifuriza amahoro pastor Claude uwiteka ajya mukubire ayamukubire ibyanyifurije uwifuriza amahoro Kwizera uwiteka gukubire amukubire byakwifuriza uwifuriza Prince mwumva mutanyifuriza amahoro afite n'ikibazo yabafite ikibazo kandi ko kuri umusore mwiza ariko wonyeneye kugujyana kwa Kerema Imana iguhe umugisha amahoro y'Imana bari namwe mu izina rya Yesu amen bakonde subscribe ku Ikaze TV Rwanda no ku Rugendo TV umugisha w'Imana bari namwe bye bye.